Mwiriwe bakunzi ba BTM TV ni kuwa agata tumunsi mizima na jani yango twishime tunezerwe ni Blaze na Jacobin ahangaha ni the play team ahangaha tukaba tuje tukufitiye nyine agasha nibisanzwe iteka Jacobin nago tujya tuza turi twenyine wundi niko bimeze cyane ko nyine nababyiteza babiteza umuntu bagomba kubona kandi utoroshye ariko noneho musi ku ntabameze niwaga ngo namuherukaga reka no kumuvuga izina namuherukaga cyorezo ari igihano imana yahaye abari mwisi kubera ko turi gukora ibyaha byinshi cyane nk'umukozi w'imana ubibona ute aho ubona ari igihano cyangwa oya imana n'urukundo kandi ijambo ry'imana ravuga buri kintu kigira igihe cyacyo kuko ntago ari cyo kintu cya mbere kibi kibaye ku isi n'ubundi habaho ibihe bigaha ibindi ahubwo ubona icyo gihe kigezweho nyine cyangwa ni covid nyine nayo izajya mu dukoryo twabaye mwisi ariko nta kintu kidasanzwe ku isi ahubwo buri kintu igihe cyacyo wowe nagwemeranya n'aba rasta twe twakiri na T-Dread ejo bundi na T-Dread ati reka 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 ibyo bintu ntibishoboka iki ni igihano imana kubisa abantu kubera iki za stress birirwamo usanga ntibakibona akanya ko gusenga ariko wenda wowe ubwo uduhakaniye izera ko imana ari urukundo imana ni urukundo uretse ko ashaka kubivuga mu buryo bumwe ariko simpamya ko nta mpamvu yo kuvugira Imana kuko Imana irahari Imana irahari kandi ntekereza ko Imana idukunda ahubwo ntekereza ko buri muntu wese ese cya kintu kije mu isi wowe ukigiramo iki kuko hari n'abantu nyine wenda batagira bamwanya gutekereza avuga ati se ibi bintu bibaye n'iki nabyigiramo kenshi dukunda kujya mu bintu bya kure cyane ariko kuki tutita kuri buri munsi ngo tumenye nk'uyu munsi niba iki kintu kije wowe witekereze uti se nk'ubu ikintu kibaye gutya kikantungura naba niteguye ese ni mu buzima busanzwe nitwara gute ibyo ntekereza ko nta niho umwarimu waho umunyeshuri kizamuye yaramwigishije akavuga ngo umwarimu ni umugome ngo yamanyoya ahubwo ubuzima ni ishuri ahubwo uratsinda yibajijwe ahubwo icyo nicyo twakwibaza twese aho ngiye maze iminsi itsinda da buriya ni imana uri kutugenderera tonzi mu minsi ishize abantu bibazaga tonzi ariko ngira ngo waruherutse hano kutwereka akarimbo gashyashya nko mu kwa harishize igihe muri yose wowe yasha ni muri uyu buriya kuko uyu mwaka ushize mvuye aha ni muri uyu ni muri uyu ahara ko numva hano ahantu ari mu rugo maheruke rwose urahaheruka ariko abantu benshi bakomeje batubaza ese tonzi byahereye he umuziki bigeze hehe nyuma yuko wenda wari umaze n'igihe byo uri muri ama video premiering yawe mbona byibuka byibukanye ibintu bimeze neza turongera tonzi cwe ni kibazo ni mwe ntabwo ari twe ni mwebwe sinzi ukuntu kereka niba utakidukunda namwe wenda imana iwe yabahannye mukajya kuruhuka cyokora ntabwo tugiseka cyane icyo kintu ni byo ntabwo tugiseka cyokora ibikorwa bye biba bihari ahubwo ni cya gihe uha igihangano kugira ngo kigire umwanya abantu bacyumve abantu bagire umwanya nyine wo kucyumva kuko buri munsi n'ubu ngubu ejo nasohora indirimbo ariko nyine hariyo mba nasohoye nkayiha wa mwanya no kumva ndi muri media tour ni uwo mwanya nyine umuntu yiha kugira ngo igihangano kindi ni cyiza bye he kuba mu jamu he kuba mu nyine amuteyaje kabisa atonze reka twihute cyane uramutse ugize umuntu uririmba secular music akakubwira nka reka tunabyoroshye n'udushaka tuvuge na Jay Paul akakubwira ati reka Jay Paul amuze
cyane voilà imana ishimwe cyane akagira ati dukore collabo nge nawe ndirimbo hagati yanjye nawe wabyemera byaterwa yahubwo cyo tasekira sekira ndavuga ya miziki mwebwe twebwe abarokore twiti yisi Ubusa oya ibyo twabyita ubuzima n'ubusemo busanzwe ubuzima busanzwe uriya muhanzi nawe ibintu abaririmba n'ubuzima busanzwe nuko bwo haba harimo injyana rero kenshi hari ukuntu ku musozi w'abahanzi nkunda kubavugira kubera ko abantu bakunda wenda kubataka kumva ko niba wenda kucyatakorana nanjye wenda se bitewe na message ndashaka gutanga niho dushaka kugira ni kiganiro nk'ubu ngubu turimo turaganira ariko hagiyemo injyana byahita bihinduka ibintu byanyitse byatari oya mujye mworoshya ibintu voilà tonzi byo turabyita iki ibyo turabyita kuvuka kwa kabiri cyangwa Yesu yarara oya n'ubuzima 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 tubayeho ahubwo abantu hari umusozi bakunda kwataka abahanzi cyane bagakunda kudutandukanya ariko ntekereza ko ikintu cyambere cyiza no gukora ibikorwa byiza ariko udafashe brand ngwishyiraho umuntu umwange wumve ko ari umunyabyaha wumve nkuko natwe mu buzima busanzwe ufite nka papeterie nza nkakugurira impapuro voilà. Ntabwo mbanaje kugira ngo batayitanu nibigera no kubahanzi muri langage yabo abantu yo kujya bahora bumva ko ari bo bantu baci ibintu baba barenze karuvari oya kubera iyo njyana gusa none se ibyo tujya byose byose bagiye bakora gospel mundi kubera iki reka nguhe urugero nta gablaming abandi bari biririmbije ariko nta n'impamvu nta n'impamvu tujya tujya mu makwe yego ya misango abantu benshi babayicaye musa abantu wenda baba Kristo n'ese ya misango umbwira ni sekira cyane gusa nanjye mbabaze no muco okay uriya muhanzi rero nafata wa muco akahukubita ati akahuririmbamo agashyiramo we injyana we wabivugaga mu magambo we agashyiramo injyana urahita wumva ko wa muntu washyizemo injyana we iyi byacitse gayo ngo noneho reka ubwo tumaze kubyumva ibyo reka tugaruke inatonzi mu muziki wa gospel ukora mu minsi ishize twabonye hari igihembo watsindiye icyo gihembo cyari ki ubwira abantu icyo gihembo wafashe abakunzi bawe ni kigamije iki cyangwa wahembe wiki murakoze muri confirmation nyine umuntu yagerageje kureba nyine akazi gahari hari rushanwa riri online byo muri MNI ni muzika nyarwanda ipande ntagiye gishize nari nyimenye ariko nza kureba uburyo bikorwa ubikora uburyo abahanzi bashyiramo ibihangano abantu abakunzi bakabatora njyamo gutyo birangira nyine nari ngiye gukegukanye ni ibintu nishimiye cyane nta kintu kiza nko kugira abantu bagukunda bagushyigikira ya nibyo ntegereje kugifata nensi ko ahubwo bahise bakora transfer cyangwa n'igikombe nyine hari utuvugana ubundi hajya habaho ngo tarama na MNI ariko kubera nyine niho baheramo abantu ibihembo ariko kumuza ibihe turimo twese bari kugerageza kureba uburyo byazakorwa nabonye barasohoye nuza ko ku itariki 16 z'ukwa gatandatu ariko bazatugezaho ibihembo kuri televiziyo Rwanda ari nabwo uzabona igihembo cyawe ngomba kukegukana naragikegukanya abantu muri kuguma muhamagara ngo urabona uva tozi reka tutari twavuga ku bikorwa bishyashya tutari twavuga ku bikorwa bishyashya tubanze twiganirireho kuko ako twe tunagukumbuye wenda n'abanyarwanda muri rusange dufite na social media ze BTM TV Rwanda cyangwa se kuri iyo nimero muri kona kuri screen ushobora kwandika ukamubaza ikintu kuko ni ngombwa ko umuntu umuhanzi ukunda cyangwa se nk'umuntu ubonamo icyitegererezo nyine ejo hazaza n'iki tonzi bura n'umuntu wakijijwe kera muri apasi akira kabebe tonzi tugaruke muri apasi aragafoto mukanya ngiye kukwereka uri bumbwira ikintu kakwibutsa muri wowe ibyo ngibyo turaza kubigarukaho mukanya tonzi reka tujye kuri new project wayise bindimo igitekerezo cyaje gute
Igitekerezo cyaje nk'umuntu wese w'umukristo hari ugirana n'Imana uri gusenga unarebye n'ubuzima buriho hari igihe wenda usanga abantu wenda n'ibi bihe byari biriho abantu ugasanga hari abantu bahungabanyijwe n'ibihe ukumva gusenga Imana ugasimanira iranze Imana ibi ni biki biri kumbaho ariko buriya ubuzima bwacu n'ubuzima bukwiye kubahuburana Imana kuko Imana yakuremye ni nayo zukuzabaho nta mpamvu ubukwiye guhangayika ngo nukora ibintu bikanga wumve ko wapfuye wumve ko wabyacitse kandi ufite Imana yawe yakuremye ahubwo iki dusaba no kuyizera tukanayiringira ikanatubera umuyobozi mu rugendo rwacu rero nasanze nk'umukristo ntago kuramya Imana nubwo abantu wenda kenshi bumva ko kuramya ari kuririmba ariko imibereho yacu ya buri munsi ibikorwa dukora bikwiye kuramya Imana bidatewe n'ibihe ngo wenda uyu munsi bakogeje umushahara bari guhita ujya mu rusengero n'ibicike na cya gihe uba uri gutambuka bigakunda ukaryama ukabyuka ntago ari wowe wabigize mu ruhare ni Imana iba yagufashije uvuga ngo rero umutima wacu ukwiye guhora uramya Imana no mu tudetaye twose igitekerezo cyaje gute kugira ngo ushyire mu njyana ya reggae ni uko nyine njyana ya reggae byagura ari abahanzi hari igihe nyine nk'amagambo aza kuriya nyine uri muri meditation aza kuriya nyine wowe wamenye ntarabaho umenye uko nzabaho nyine ni nyuma yo kubona yuko nta mpamvu yo guhangayika kuba ngufite ntacyo nabona nakwitura wowe wampaye byose ni ukuvuga rero ngo ni uko byaje biza no muri iyo beat impeta ni recording cyane abize abahanzi bahora na telefone bitangafata gutyo kuriya beat za hanyuma nyine njya muri studio producer abishyira ku murongo producer audio ni inde wa video ni David Pro wakoze audio nanamushimira cyane ndetse na Fefe Faith niwe wakoze video byose behind Alpha Entertainment. Tafata tatatu tonzi icyo kibazo nicyo nangira icyo dasinyisha abanzi kandi ufite lebo twagize umwanya wo kuruhuka ratekereza kandi oya ndo muhanzi nanye ngeze uri CEO uretse ngo wowe hari ibintu bitandukanye Alpha Entertainment ni lebo yawe urumva uri CEO narabibonye ahubwo ndi kwibaza mufite igitekerezo cyo kuzasinyisha abandi bahanzi nyuma wenda yumwe mufite muri iyi minsi mbo ikintu cya mbere ntago dushyira imbere signature ahubwo dushyira imbere wenda ubufasha kuko hari nk'umuhanzi ndi gufasha ufite ubumuga bwo kutabona Alexandre afite indirimbo ziza cyane ndizera ko muyifite yitwa urukundo ni ukuvuga rero hari n'abandi umuntu agenda afasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko wenda ntibibaye ibintu biri official dore ko ari byo buriya ukunda cyane ibyo nkunda njye nzaguhamagara tumwe kamwe avema merci ibintu bitagiye nyine tuzi aka kari mu video shoot yabereye he ko mbona ari heza cyane ni ahantu hamwe igitekerezo cy'umufana wawe karakabuze oya ntago biraba nta feedback mbo ziza hari ziza umuntu akubwira ati wawe hari ukubwira ati hari abafana se n'ubazi byose urabyaye isi nuko imeze isi nyine hari abagira hari ubikunda hari ubyanga hari ugutuka hari ugushima ya nicyo cya mbere nyine kwimenya ukamenya n'icyo ushaka ariko nyine hari umuntu uza akanakubita itangazo ku ndirimbo yawe ridahuye
ariko ndiya biriya nkeka ko nawo bari muri advertising nawo bari kwikorera cyane kusanga ababona nyine hiti hari na followers zimeze neza kupita cyangwa kubita kandi tonzi wenda ifitiye bindi mo niko karimo kari hafi urumva ikintu yabije ariko ntakundi byo ngibyo bigomba kubaho please kumbuga nkoranyambaga ahantu abantu bose baba bahurira isi yose ibyo bitabayeho byaba ufite n'ubushobozi bwo kwandika ibyo ashaka byose umva hari ibyo rero ugahita uvuga ati kwa generalise ariko birumvikana tonzi niryari wigeze gutwara awards cyangwa se award muri rusange igihembo kimwe mu marushanwa ukumva nyine birakurenze bigutunguye nyine ukavuga uti iba hano ndatunguwe kuko ndabiza ari ubara koze cyane ukavuga uti sha hano ni nge hari byajyaga bizina hari za Groove Awards hari ari biki izo awards zose zazaga ni iyihe yigeze gutungura uvuga uti wenda nakoze ibikorwa kabisa ariko hari abo nabonaga bandinze sinari ngiteguye brasa ndagisubiza gute award rero ni ibintu ntajya kiraho umutima cyane cyangwa nkore kugira ngo mbone award cyase ngo mvuge ngo ngukana karandusha kuko nta umuntu umeze nkanjye nta muntu usa nkanjye uretse nyine monde ya benefits za kutubanganisha ubundi umuntu wese ni umwe ariko iyo uvuze ngo umuntu yakoze cyane kurusha undi uba wabipimye kuhe mu nzani nyine ni industry za kugira ngo iryoshye ibintu twese tubeho ariko navuga se iyo ikintu kiza mbona muri award wa muntu ba wagutekerereje ikintu nkunda award nge ntagize mu ruhare nk'umuntu akaba yaza akambwira ati waramfashije gutya akagira nk'igihemba mpa muri envelope ni igihembo cyo muri envelope afite cyanshimishije kurusha ibindi byose rwose na gikombe kigeze kigushimisha cyane nka envelope umuntu utazi rwose ati umva nakiriye agakiza ndagukunda niki kintu nagufasha ukumva wishimye kamwe uti kora uko muka kuyobora kabona umuntu rwose aguha envelope itubutse ukavuga uti naho ibindi byo ni monde ya benefice nyine twese tuba dushakiye ariko iyo monde ya benefice reka tunayigarukeho hari indirimbo ngira ngo reka tunayigarukeho na muntu udakunda agaceri burya tonzi hari indirimbo yitwa Nyampinga waririmbyemo tonzi wampa estimation y'ibiceri byari bikuntu byari byifashe kandi abizi ko ntabwo agiye mubona range hagati ya miliyoni ebyiri n'eshanu nta makuru ufite reka nzanye aguha amakuru iriya ndirimbo ni igitekerezo nagize iriya ndirimbo ni tonze yatangiriyeho mpamagara Pastor P nambwira niko mbona irushanwa rya Miss usanga baba bashyiramo indirimbo z'abashagi n'ibiki b'umuhanzi nta ndumva afite inspiration ati ngwino nuko nyine nari mfite iriya chorus n'ibiki ukurikije n'izo umuntu agiye abona n'ibintu nari naragiye nandika nuko hanyuma mpamagara bagenzi banjye b'abahanzi ntekereza nyine kuba nashyiramo abahanzi tugiye dutandukanye amajenerasiyo atandukanye mpamagara Mami Maria Yohana ndamushimira ko yahise anyemerera Aline Gahongayire ndetse na Sine nuko twayirikodinze bantwaye umushinga nkushyira minisita ati ndawuhesha umuntu n'ikintu cyiza cyane hari umuntu wanditse ubutumwa kandi nabusomye mbyigaho ndavuga ni iki kibazo ngomba kukikubaza ukimubarize yabazaga n'ubundi kuri iyo ndirimbo ni Nyampinga niko yitwa aravuga ati se ibyo mwifuzaga ibyo mwabonaga nyine mwakize muri iriya ndirimbo uko agomba kuba ameze mwaramushushanyije mu mitwe y'abantu iyo mwumvise iriya ndirimbo uhita wumva Nyampinga w'u Rwanda uko yagakwiye kuba ameze ati se hari icyo ifasha abakemura mu guhitamo Nyampinga cyangwa se abo batora mubona byose babyujuje cyangwa bararinganiza akabona niba ari nka birindwi afitemo bitanu akavuga buriya bibiri nta kibazo reka akomeze cyane buriya umuhanzi ni umuntu utanga ubutumwa bwinshi mu bintu bikeya iriya ni indirimbo yagize uruhare cyane mu gutuma abantu bumva iririya rushanwa vuba no kumenya icyo bagenderaho ndetse ngira ngo n'abajaje bicaye iguma n'ubundi baba bafite ubwo bushobozi kuko baba batoranyije kuko bashoboye kureba ibyo bintu kandi ntekereza ko abakobwa bose bagiye batoranywa ubona ko babikwiriye iyo niyo nicyo gisubizo kiriya ndirimbo ni ukuri pe umukobwa watorwaga buriya mu irushanwa hari abantu batajya bemera nyine umuntu wese ajyamo agiye ashaka gutsinda ariko nyine tuba tuzi ko ari butorwa umwe rero izira kritike wenda ziza biri normal bigomba kubaho ariko icy'ingenzi ni uko biba byabaye mu mucyo umuntu watowe ukabona ko koko abikwiriye
umuntu atangira kujya muri uwo murongo urumva nyine nibyo ndi gukoraho cyane ngira ngo munarebye ubu ngubu ibihangano byanjye byinshi hari byari hari ubu nibwo ndi kushyira indirimbo kuri cano yanjye nyinshi zaragiye zarabuze ziri ku bandi bantu hari kampani twakoranaga barayifungira ibihangano byacu byose barabisiba ni kuvuga ngo ndi kwiyubaka muri ubwo buryo ntekeza ko album yanjye ya munani imana nidufasha ibihe bikaba bimeze neza tukaba twemerewe kongera gukora ama concerti ntekeza ku mwaka Yagomba kubisengera aho gusigireze guhereje wenda wana kwiriza cyangwa se kwese gutana. Uzi gute ko uyu mushatse bw'Imana nibwo bukwiye kuba nta mpamvu yo kuvuga ngo ndi iki sinzana se guhereje. Tuzi ko n'umuntu atinda. Ari buri amumva. Nawe tuzi. Hari umuntu yageze kuvuga ntukibabaze kandi Yes. Ya BTN TV allo. Allo. Bite witwa nduherere hehe? Allo. Witwa nduherere hehe? Yarangaye mwihorera rije abari n'umuntu n'umva ari njye wakagukorera ngaho yaravuze ikintu n'ubundi nari ngiye kubaza se ko indirimbo nyinshi za kera twagiye dukunda uyu ugiye kuri YouTube channel yawe officially Tonzi niko Tonzi official Tonzi official usanga indirimbo za kera zimaze nk'iminsi ibiri ariko n'ubundi uyisukimba icyo kisubiza icyo kibazo nari ngiye kubaza ariko nanone nkabaza ngo muri iki gihe cya lockdown cyangwa se iki gihe twari turi mu rugo abantu benshi abahanzi baririmbaga biciye kuri social media ese muri gospel ho sinzi niba wenda uri bubavugire cyangwa ndi bukubaze nkawe nka Tonzi waba waragize igitekerezo cyo guhura n'abafana bawe ngo ukore igitaramo byaranze biri mu nzira bimeze bite buriya wemberega abantu wari igihe bumva ko igitaramo nge navuga ngo iyi lockdown abantu bongeye kubona umwanya wo kumva ibihangano hari nk'abantu banyarukiraga kuvuga ati iyi ndirimbo yawe niyo yabyaye kandi imaze nk'imyaka ibiri itatu kubera iki isi ifite ibintu byinshi cyane bizi icyarimwe navuga rero ngo nagize ayo mahirwe yo kongera kugusharinga abantu n'amalinki ngira ngo n'ubu wa mugani nk'uko ubivuze urabona ko hari indirimbo za kera zigiye zimaze umunsi umwe ibiri urumva ni igihombo ku muhanzi kuba wari ufite views nyinshi zigasirika ukongera gutangira bundi bushya ariko nyine witonze akamishashe Tonzi ufite imigani iteye uyu munsi n'amahoro Jacobine nta butumwa bundi ufite kuri social media ubutumwa hari ubwo nabonye kare turi ko hari undi muntu waba wakubajije hari ubutumwa nabonye kare nanone ngiye kumubaza bw'ikibazo hari umuntu wabazaga ngo abantu benshi bagiye babona ngo nize guteka nize gukora iki muri lockdown Tonzi uretse kuririmba gusoma ijambo ry'Imana yari asanzwe bikora yize iki gishya nize gukoresha social media ubu nzi kwikatira imiziki nshobora gukora afishe nshobora bya bintu n'ubundi wasanga kujya gushaka antuka ubundi social media si ibintu byanjye cyane ariko nyine isaha wigeze ugomba kuko na telefone nyimaze nk'umwanya ndarwara ariko nagerageje nyine kujya muri ubwo buryo kuba nakwiga kugira utuntu tumwe na tumwe nkora kandi ni ukuri ndabishimira Imana pe uyu we aravuga ngo ko bigaragara ko account yawe itabiri active kenshi hari undi muntu umanajinga ni kuri Twitter umanajinga account yawe ya Instagram cyangwa se izindi zose
nawe rero hari igihe usanga umuvuduko isi ifite uwishinze yaguhitana ngenda uko imbaraga zanjye zingana hari ijambo ryabavuga ngo ngenda imbaraga hari igihe ufite izindi nshingano nyinshi ugasanga hari byinshi bikureba nabyo ni bimwe mu bintu bikenewe ariko ngerageza kugenda uko imbaraga zanjye zingana kabisa ukuvuga ni wewe wenyine ku buzima nanjye cyane kabisa nize hagize hari ntaje bageze ariko hagize umusta hagize ugusaba kuba ya managinga accounts zawe sibyo life esa kayikora nta numuntu numwe yeretse ibyawe nyine akaba uwawe ni cyo cyaba ari nka secretary wawe wabyemye umuntu za ketse muri Yerusalemu muri hello hello bakwita duhererehe ari bite bite muraho muraho umeze neza umeze neza witwa duhererehe Yitwa The Benjamin. Wow. Hari kumwe n'undi witwa ndi hari. Ese Juma nago yari arimo? Oya Juma yaje nyuma. Ni Abel na Gilbert ndumva ara. Ko twavanye mu ruhengeri twa. Reka twumve uyu muntu alo. Hello. Ayo ngo yararya. Reka reka tonze dushaka kandi mbo katonze kwanze. Babanze bakarebe uriya muntu gasabye none tugaruke unahe inama none abantu kumva bendatu. Ameze neza mu gakiza kugira ngo tugire uko tubigenza urumva si byo saba gutonze gutonze tuye karakare kitwa humura yego reka tonze turebe humura katonzi ako na kakira tonze kasote rya bugire mu munani ube data bi 12 ariko amavuta aracyuzuye cyane niki wabwira abanyarwanda muri rusange wabisenga abanyarwanda kugira ngo noneho unadusengere dusoze Chambe ndo wanita bashimire BTN kwa mwanya Tirie Breeze na Jacobine izina ryiza hanyuma ikindi navuga ni ukukomeza gushishikariza abanyarwanda muri rusange muri iki gikorwa cyo kurwanya icyorezo cya COVID-19 gukomeza kukirinda mu buryo bwose bushoboka dukurikiza amabwiriza kandi buri muntu wese yiberaho yibera ijisho twumve ko hari umuntu ukwiye kukubwiriza aho turi hose dukomeze dukaraba intoki kenshi twirinda kwegerana ikindi nukaye no kwisunga Imana kugira ngo dukomeze duhuze umutima dusengere igihugu cyacu n'isi muri rusange kugira ngo Imana ibi bihe izabiduhe kubirangiza dusubire mu buzima busanzwe yego dusengere dusoze nicyo twe dusigaje okay mwasenga Imana turagushimye turagushimiye uburinzi bwawe turagushima ku rukundo dukunda turagushima ku kiganiro kuba abanye natwe dutegereza ko kiba turagushima mwe Imana kubw'ibihe byiza uhora utugenera turakwereka uyu mwanya ubwo tugiye gutaha buri muntu wese uri mu nzira ataha abari muri gahunda zitari zimwe abari kwa muganga abari mu bikorwa bitandukanye buri muntu wese mwa Imana akomeze kumurindira mu buntu bwawe icyo rutaho twese uduhe kugushima kuko uri Imana yacu itugirira neza umunsi ku wundi ngabwo nibane natwe ndasabira umugisha BTN kugira ngo ukomeze ubagirire neza mu byo bakora byose mu izina rya Yesu amen Right, tonzi urakoze cyane reka mbanze gushimire ahantu hose waruherereye umwanya wafashe n'uw'igiciro kabisa kuba watwitayeho kuri uno mugoroba tubonane ku munsi w'ejo isaha 12 Jacobine nta kintu ushaka kubwira abakunzi bawe bagira umugoroba mwiza bakomeze birinde
ikindi bakomeze bakurikirana social media za BTN TV abakurikirana bareba kuri canal cyangwa se bafite inshuti zireba zifite canal plus ubwo nawe ndakubwira kuri chaîne ya 388 cyangwa se 388 ubundi ugakurikira ibiganiro byiza ndetse n'amakuru yimbitse ya BTN TV. Bless up. Bless up.